Reka nongere nguhe ikaze ku Bugingo bw'Ijuru TV. Abantu musenga, mwegera hano tuganire, ni amakuru agezweho ku Bugingo bw'Ijuru TV. Abantu musenga, mwegere hano tuganire, tubashe kumenya ibi bintu nimba ari byo. Abantu bakunda kujya mu butayu ndetse no ku misozi miremire ngo bari gushaka Imana, mwegere hano mumfashe gusobanukirwa nk'aho muri kubireba kuri screen yawe. Mbere y'uko dutangira ibindi, reka tubanze turebere aka kavidewo. Numara kukareba, nawe uraza gusobanukirwa impamvu nkoze iyi videwo. Uyu mugore yateje impagarara ubwo bari bari gusengera mu butayu, nk'uko uri kubyibona kuri screen yawe, nawe uraza kubimenya. Reka tubanze turebere aka kavidewo hamwe, hanyuma nawe utange igitekerezo muri comment, ubashe kuvuga ko ibi bintu birakwiye kuburanya abantu baje gusengera mu butayu, cyangwa gusengera mu butayu birakwiye, cyangwa gusengera mu butayu hanyuma mukageraho mwumva mukwiye kuba abantu bataje gusenga ahubwo baje gutongana. Reka tubanze turebere aka kavidewo hamwe, hanyuma nubasha kubimenya nawe uze utwandike igitekerezo cyawe muri comment, udusobanurire: ese ibi bintu birakwiye? Uzi igihe mwamigiye abarenze nyamwe bamvuye mu maso baragenda, nta sonira. Mbona rero ngo abasenga ntibasengeye, abatari batatu. Uratanga inama hano, wananiye kwigisha hakiri kare, uje gushomoka, wangiza ukabwira ngo nibatahe. Wowe uracyura abantu hano, wazanye nde? Akazi kawe kararangiye. Ndavuga ngo ubutumwa ryegenda urijyane iwawe mu rugo. Uri kumubwira ngo Imana ireba umutima. Wari wabona umuntu hano arayambara ubusa ubusa, ko utazi utambaye ubusa? Agerayo gusa ko wamenya ubwenge ko kugapfukamunwa. Ariko utabishaka nata uzi ko bamugira. Reka mbabwire, iyi Mana naje gusenga nyikwibwiye neza, ntabwo nawe wari uzi. Urumva, niba ushaka gusenga kizwe ukizwe, niba utabishaka ufate wawe. Yego, nawe uramvumye muri bushira, ahubwo ujyanye na shi yawe. Wewe murajyanye none ayisize hano, ashi murajyanye hagati kagira ikwicayemo. Si uyitunze, si uyitunze. Mwereka mbabwize ukuri, kuko mwajya gushaka gusuzuguza abantu, nta soni. Imbere y'Imana ndi. Umukozi w'Imana ntabwo ari uzasuzugurwa ngo bwiza mutabanga abantu, ntabwo namutuka. Ndahari niba Uwiteka ari Imana ufite. Nimba ari Imana, nimba ari Imana. Nanjye niyo nkorera, nanjye niyo nkorera, nanjye niyo nkorera ikwiyereka, nanjye nayikorera Imana. Niba ari umva, ndawakira, ndawufite, ndawufite inde. Umva abapapa, nimugende neza musenge, nibibananira munatahe. Ikigeragezo niba ari n'ikigeragezo. Kiki? Umukozi w'Imana akaba ari Ikigega kiki ngiye kwata umukozi w'Imana bivuyemo, njye mbirimo, nta muntu wamamagaye. Umva, njye mbirimo, ahubwo niba utabirimo nawe ubivemo, nta soni. Imana iguha umutima wo guca. Njye ndawufite, nta soni. Ntabwo Imana ishaka muceceka, ngo ceceka, ngo ceceka, ngo nceceke, ngo ntiwongere kuvuga Imana kigirwamana nka kiriya. Mama wanjye. Nta soni. Mama wanjye. Musenge Imana ibananira mutahe, nta soni. Cyangwa mugira ngo Imana, iyi Mana musenga, nutayisenga mukuru uzatahe, nudakoresha n'ukuru uzabive mu rugendo. Reka mama wanjye, wumva se, wumva se? Uri gushaka kumbwira iki wowe? Nawe mbwira, sinagasa muri guhamiriza. Ntabwo wahamirije cyane ra. Mbega abarokore bahamiriza! Muhamiriza kugira ngo umuntu agerweho ikiziba, muhamiriza kugira ngo umuntu agerweho icyasha. Ntabwo rigenda. None se reka. Umva nkubwire mubyeyi, ni ubwa mbere ubonye? Oya, ni ubwa mbere ubonye? Wabaye umwaka wo gupfa kuri musozi muri kumwe. Reka nkubwire neza, ibuka umuntu wambaye umwaka wo gupfa. Ntabwo umwibuka? Uzi umwaka mwambaye wo gupfa? Urawibuka? Reko wari uhari, urawibuka? Ati uyu mwaka agomba apfe, uyu mwaka apfa agenda, ubu se narapfuye? Naje kumva nceceka, ceceka, nyumva, reka ntega. Ariko nimubyinara, murabyina ngo ye, ngo uyu muntu y'ikingwa turamwe, ariko iyo myuka Umuntu Imana ntabwo ari buce imanza, Imana niyo gutokesha abana b'Imana, ugatokesha umwana w'Imana, uri gutokesha icyaha, uri gutokesha. Nawe ari buceceke, sibyo? Nimuvuga arakomeza avuga, nimumwihorere. Habonye usa kugira uko mwamenye. Ndabasabye, niba mwaje Ye gusenga kubatsenga. muceceke, Satani atadusabiriza.